Sora, kuva ejo uza ahangaha ukantegurira amafunguro, watumye ntangira kubona ko burya gushaka ari byiza. Watumye mbona ko kuba nta mugore mfite ari ikintu gikomeye ntafite. Mu kanya wambwiye ko ntawiyima umwima ahari, none nanjye ndifuza kugira icyo nkusaba. Nubona ko ngikwiye urakinyemerera. Sinjye kugusaba ibi nyubeye ko jye nawe rwose tutaziranye. Ndabizi ntabwo tuziranye pe, icyakora ibyo ntibyatuma ntakugezaho icyifuzo cyanjye. Ese Sora, kumfasha kuko wifuza ko mbaho neza, wanyemerera ukambera umugore? Nubwo nabonaga ko kubana nawe bishobora kuzagira ingaruka mu gihe kiri imbere, ariko nanone bitewe n'uko nabonaga abasore benshi tuziranye nta gahunda yo kubaka bafite, natekereje ko ntakwiye kwitesha ayo mahirwe mbonye. Nahise mubwira nti: